Wanga kujya mu ntuza muri video. Waza ukicara, ntabwo uri umunyeshuri rero mwese. Uri kwanga kujya mu ntuza yo mu ntuza ya classe weho. Ijya mu makode bwana. Ijya mu makode. Hano njye ntayo. Nta makuru dufite. Ngaho nyumvire. Ngaho munyumvire. Mugiye kwicira abantu. Mugiye kwicira abantu mwebwe. Shagi, wabaho urabikunze. Ndabizi ariko nakwisobanura nk'umunyeshuri. Nka tica wanjye Ndakubwiye. ugomba kugaragaramo. Video zawe. Oya, we nyine hari uburyo wisobanura kuri YouTube ahubwo rero bakaguhana. Icyaha bita gufotora umuntu. Mbega ushaka kunyicisha, Ndabaza muri ushaka kunyicisha. Ndabaza muri potingi, barako muri potingi. Witwaza ububasha uhabwa na YouTube. Ndabaza muri potingi yuko amfotora ntabishaka. Umva gusa ya ntisobanura. Witwaza ububasha uhabwa na YouTube. N'ubundi amagambo twayavugiyemo ntiwayakurose. Arayakuramo, arayakuramo. Nta makode, nta makode. Gahora abanyeshuri bose basibye amakode. Nta network irimo, turashize, urasebye. Uradufatiranyije pe. Aradufatiranyije. Ubonye azi gukora ibintu. Yatire uba uri gusomaho. Baza batira amata, ntuyanywa ntuyakirure. Ntuyakirure, ntabwo bajya bayakirura iyo Barimo bayakuye. gusangira n'abasangira inzoga. Ariko none Umunyakazi, umugore. Ngo telefone yawe arayizeye we. Ngo telefone arayizeye. Uriya we niba ari gapera, niba ari gapera, tumugira shefu. Ninde? We. Gapera ninde? Ni wowe. Ni Okero. Pera. Pera meni. Okero. Azameze urufunguzo azafungura hano mbere. Babyemeye se shahu? Uraramo. Yego, yagize. Ni amakode n'ubundi, mujye mu makode mu maporoje. Yanyu mujya mukora. Ese niba nta kintu murimo murakora? Bari kwidagadura ku ma YouTube bano. Gufi ntabwo ngera cyane. Ngiye kuyikura. Yihuta kuri kandi. Ese gapera niba ari gapera? Ahubwo bo ibyiza bakwigira mu makode. Muranze mubayinya. Izi ni imbaraga z'amata we. Kubera wamvuye kameramani. Ni amata ari kunyosha hano. Amata se? Ari kunyosha. Amata ni agasuku. Inyange. Yakorewe nawe ufite cyane barakuzamura. Ngo ari kunywa amata y'inyange, ntabwo ari ay'inka. Aya mata. Ngo ni inyange. Believers, mukande subscribe. Ngo ni inyange. Nashyira na comment. Wamamarize kuri YouTube y'abantu. Abantu mugire muze mwige. Nanjye. Ejo ndaheruka ari kurode utaza. Ejo ni konji. Ni konji y'intuza y'abasilamu. Muri kwiruka mu munsi wa Aburahamu. Uri umuki? Ndiho. Yesu we. Itangazo rirahari ryahari. Mwana baduze udutabo rero. Utarabushaka se? Mbese muyehova. Utarabushaka tuba turi. Kujyaho itangazo rirahari. Amakuru tuza. Siko njye niyita umuyehova. Umuyehova wiki. None uriya muntu wa nyawe, njye ntabwo ni uwa nyawe. Muri ba munyakazi. Isuri ntitugira weekend. Muri ba munyakazi. Ntitugira ibihembwe. Reka ntacyo. Mubayeho neza. Gapera se arabikeneye ibihembwe ntabwo weekend. Gashera wese yabera ntabwo akeneye. Ntabwo tugira ibihembwe. Weekend nayo isigaye ihaba ubu, dusigaye dukora weekend Kwiga. tukayizihiriza. Na weekend. Nyamara itangazo Na weekend. rivuga yuko ngo haba abakozi ba leta ndetse n'abikorera bari ikiruhuko. Mbese ubwo hagati aho turi he? Twebwe turi mu bakozi ba leta. Ntituri abakozi ba leta. Ubwo Ntiduhembwa na leta. Ubwo turabikorera. Ntitunikorera kuko ntacyo tugira dukora. Iyi inzego z'abantu bikorera baduhaze telefone bakadukorera. Muri ibisani rero. Ahubwo keretse iyo bavuga inzego za leta, abikorera n'abigenga, yenda twaribuze mu bigenga. Inzego inzego zigenga birimo si ikinyamara. Twaribuze mu bigenga. Rero ushaka wareka ejo tukazabifata byari ko dufite ibibazo niba rero mwaza kwiga. Bari gusaba kubona. Ni konji sibayitangaye se. Kabande n'izo zira kunyanya kubera ka. Twebwe nta konji tugira. Nabi. Ntayo. Gusa ariko ntuzarayigira. Oya, ariko mwe muraza, ngiye kuza. Uzaza. Ni mujya muza. Mujya mwiza. Hari ifoto Ejo wawe. tuziga ahubwo muhame hamwe. Utazafata neza. Kandi ubu mvuze ngo ejo ni konji, ariko umuntu ushaka kuza kuri YouTube ndamwemerera. N'abavuze mu ntazabona. N'abavuyemo baza. Bakoresha abajereke nabo. Eke. Ushaka iki? Umukoda wacu. Ndeba bimenye ko ari mu kanya. Mushiki wabo niko bakwita, n'abayobozi bakwita mushiki wabo cyane, ariko ujya ubiryaho, ujya ubiryaho. Umva, ngiye kujya mbiryaho, mana. Ujya ubiryaho pe.